isi yose katubakire tubahaye ikaze mwese mwese abahageze mbere yego yego ijambo ni iryanyu ndagushoboje cyane turabikirije yego yego ukomere perezida ya perezida yego umurundi mukuru akuramukije turabikirije nabi yambanye indirimbanye rwose nyayo iri munsi y'ubuyobozi bwawe yego ikukunda kandi izirikana imigambi n'imigabo byawe yego yego amakuru make ni meza kuko hashize iminsi tutaganiye impamvu urazumva akazi karimo karagenda gatesa karasonga mbere karajya mbere akazi kacu k'ubuhirimbanyi ka politike ngari karimo kagenda gate karagenda neza ntugire impungenge meze neza ndaho yego ndaho n'akazuba kenshi yego kenshi kavanzemo n'inkungugu reka ntiwareba giripe yego ariko ubwo nyine tuba ahantu hose tujyana n'amakuru muduha mutubwira yego yo kuri satelite za Rwanda yego nyakubahwa perezida nyaperezida yego umubyeyi wa demokarasi nziza kandi yihuse papa demokarasi nziza kandi yihuse umuruda mukuru fondateri wa ruda perezida nyaperezida umusaza w'ukuri nyawe ndagushuhuje turabikiriza natwe ukomerane twese ukuri iminsi myinshi nyakubahwa yego dore hashize igihe kitari gito tutabasha kuganira nibyo hari igihe kimwe nagutelefonye yego ntibyakunda ko tuvugana kubera ikibazo cyane twaka yego ubwo biba birangiriye aho ngaho ntabwo twasubiriye kuganira yego none nyakubahwa muyobozi yego amakuru rwose y'iminsi myinshi ni meza yifashe gute ubungubu muri iki gihe tugezemo duhagaze neza ariko twabaye agacerere yego ariko ntabwo twakwirenganya ntekereza yuko ari igihe buri wese yakwicara akibaza yego ko ibintu bishobora kugenda yego mu gihugu cyacu cyane ko abanzi ba demokarasi abanzi batifuza yuko abantu abanyarwanda bishyira kandi ngo bizane mu gihugu cyabo yego ni muri iyo gahunda njye ntekereza yego ucecetse usanga ubwisanzure bw'abantu ntibusesuye ubwigenge uburenganzira bwa muntu ntibwisanzuye ntibisanzuye ntibishimye barababaye barahomba nta bizinesi ubushomeri inzara ubukene ibiciro bihora bizamuka bibasiga ku rundi ruhande bizinesi ameze neza kandi ndabakumbuye turahari turahabaye dukomere cyane dukomerane twese turacyari kumwe ndacyabatekereza muyobozi yego yego ndacyabatekereza mukomerezaho namwe ntimuzatwibagirwe uya kirazira turacyari kuri ya ntego nibaza ko itahise zimangana uya baruda bari mu murongo mbifurije kugubwa neza amahoro n'umugisha biva ku mana bibe kuri mwebwe murakoze twese nyakubahwa perezida nyaperezida yego mukomere cyane tubongeye ikaze komereza umukuru w'impirimbanyi twese mu Rwanda East African Community Africa no ku isi yose mirimbanyi umukuru w'abaruda fondateri wa ruda munyamategeko wa ruda
papa demokarasi nziza kandi yihuse yihuta n'iterambere rya bose apana kuri bamwe. Nanjye rwose ndagushuhuje yego nanishimira izindamukanyo za umpaye iki kiganiro kandi urangije kuma ndabyishimiye muyobozi Imana iguhe umugisha ikurinde ikurinde iturindane twese hamwe nukuri byaragaragaye nyine yuko yego mwabaye rwose abagabo mugaragara neza yego muri gahunda ya politiki zo kurengera inyungu rusange cyangwa se no gushaka ko umunyarwanda wese aho ari hose yisanzuye inyungu ziwe yazibonekamo zose kugera uko zingana nubwo abanzi ba demokarasi batabishimishije yego bakoze iby'ubugome bwabo bategetse ibyo rero komera cyane dukomerane twese hamwe twumve ibiganiro byanyu muzajya mutugezaho tubakurikirana yego nubwo muri iyi minsi mfite aka telefone katameze neza kandi bitewe naho ngaho ya yindi wa wundi warayimwara itamanuka hahandi hakomeye cyane ngo wakarwaye ariko rwose nguma hafi dukomere cyane turi kumwe dukomerane twese hamwe mukomere n'abandi hirya hino mu Rwanda East African Community Africa no ku isi yose bityo rero mukomere bantu banjye mwese aho muherereye ku isi yose.